aba rero nsabye ijambo nashaka kwiyamamariza uyu mwanya nashaka kwamamaza umugore witwa Sori na Nyirahabimana jyewe mumvane kuri screen mubare we mushyiraho ari hano imbere yanjye rwose ba niba bishobokamo Sori na Nyirahabimana ngira ngo nshatse ubu n'uwashaka nagarukira aha ariko ni umugore umutegarugori nzi kuva mu myaka ya za 90 kwamamaza umuntu umaze imyaka 34 muzi ntabwo bigoye ni umuntu wize amategeko ntabwo ndi bujye muri CV detailed kuko iri muri public domain ntabwo ndi bubitindeho byo mu mirimo myinshi yakoze igaragaza ubunararibonye bwe yabaye mu miryango itegamiye kuri leta civil society yabaye nko mu muryango witwa Haguruka ukora cyane ku bintu bijyanye n'uburenganzira bw'abagore n'abana yabaye muri cabinet muri za ministeri zitandukanye mu nshingano muzi nyakubahwa perezida wa Repubulika kandi uko mbazi ntabwo mwakorana n'umuntu udasobanutse ntibishoboka niyo haraye uyu munsi ntaharare ejo ntabwo bikunda ariko yahagarariye u Rwanda Geneva ku rwego rwa ambasaderi ndetse abana icyo gihe akaba at the same time akaba yari na permanent representative muri UN hari amashami y'umuryango w'abibumbye akorera Geneva muri izo nshingano zose akaba yaragiye azitwaramo neza ndetse nkiri muri cabinet tukaba twaranakoranye twajyaga duhura muri za cluster mu rwego rwo gukorana ni umuntu uzi gutega amatwi ni umuntu ujya inama ni umuntu jye sinigeze mubona arakaye jyewe hari ubwo byageragamo nkarakara turimo gukorana ariko we sinabona arakaye niyo twabaga tutumvikanye yaravugaga ati dushobora kuba tunaniwe reka tuzagaruka ejo dukomeze ingingo ubu gake mu gitondo byakemutse ibintu byose biri ku murongo ariko wenda abantu bari bananiwemo nibaza rero ko nyakubahwa perezida wa Repubulika yanabaye mu nshingano za nyuma State Minister for Constitution and Legal Affairs inshingano yansimbuyemo ndetse nyuma yaho twakomeje no kuvugana tureba ibyo naba narasize biri pending ni umuntu uzi gutega amatwi akajya inama humbleness icyo nkimuziho ngira ngo rero nyakubahwa perezida wa Repubulika icyo narangirizaho Sori na ni inkotanyi cyane ariko ntabwo mvuze ngo ni inkotanyi kazi kuko nta kinyarwanda kirimo nta n'icyo byaba bivuze ni inkotanyi cyane n'icyo muziho nkibaza yuko rero uyu mwanya wo kuba vice perezida wa sena ushinzwe amategeko no kugenzura ibikorwa bya guverinoma uhura neza ni n'ubunararibonye bwe n'ibyo yize n'izindi nshingano yarangije neza nkabansaba bagenzi banjye rero ko twamuhundagaza amajwi tukamutora kuko nta n'ukundi byagenda murakoze nyakubahwa perezida wa Repubulika mu gutora kandi kw'abasena aba vice perezida n'iki mpere ku byo nabonye byiza byabanje ngira ngo harimo ni nabyita amayeri y'ikinyabupfura cyangwa ikinyabupfura mu mayeri evode yabanje yamamaza Sorina arabanza twese ducura oxygene umwanya twayasobanura njye nabirebaga ko nta wundi uri bu yatorewe aho ngaho nta wundi wajyaga kwiyamamaza cyangwa kwamamaza undi wo mwanya ibi mukuru w'igihugu yabigarutse kuri uyu wa kane tariki 26 nzeri 2024 ubwo yakiraga indahiro z'abasenateri bagize manda ya kane ya sena perezida Paul Kagame yagaragaje ko ubufatanye bwa sena n'izindi nzego buvamo ibisubizo by'ibibazo benshi babonaga nk'ingutu sena ubwayo ko
hazaba ubufatanye ubwuzuzanye ngira ngo imirimo dufite imbere yacu ni myinshi ifite uburemere u Rwanda dufite ibintu byinshi by'umwihariko biva mu mateka biva muri politiki biva uko dutuye mu karere tutagira icyambu ubwo rero bidufasha gushakisha uburyo bwose twakora kugira ngo tubeho neza dutere imbere ndetse tugere kuri byinshi twifuza sena rero bifitemo uruhare runini cyane cyane iyo yuzuzanije n'abandi Perezida Paul Kagame yasabye abasenateri bashya gukoresha ububasha bafite mu kwaza inshingano inzego zose bashinzwe kugira ngo hatagira abakoresha nabi amikoro make u Rwanda rufite twebwe nta nubwo dufite byinshi byo gusesaguraga hari aho bifite ariko nabigize nabyo sinabisesagura nabikoresha neza mu nyungu z'abaturage kandi niko bikwiye nibyo bifuza ndabasaba rero cyane nanone gukurikirana ibintu byo kujya tubona ibibazo by'abaturage no mu byaro hirya ibyiza dufite twabonye internet dufite ikoranabuhanga kujya tumenya ibibazo by'Abanyarwanda binyuze mu mbuga nkoranyamakuru ukabona umuntu yohereje ikintu avuga ati ariko mwadutabaye aha ngaha muri aka karere muri uyu murenge ko ibintu bitameze neza ntabwo bikwiye kugera aho dukwiye kuba tubizi kubera ko nicyo sena n'izindi nzego nicyo zibereyeho ntabwo ari ibintu kubasanga hano gusa muri ingoro bicayemo muri uyu muhango umukuru w'igihugu yagaragaje ko gukemura ibibazo neza ari ukugira umuturage udasigara inyuma mu iterambere ry'igihugu Perezida Paul Kagame yashimye ko abagize sena ya kane biganjemo abagore bagize 53% mu gihe abagabo ari 47%. Yavuze ko umukuru w'igihugu yavuze ko ibi bigaragaza imakazwa ry'ihame ry'uburinganire. Amatora y'abagize biro ya sena yabaye nyuma y'umuhango w'irahira ry'abasenateri 20 bashya binjiye muri sena barimo abaherutse gutorwa mu byiciro bitandukanye n'abandi bane bashyizweho na Perezida wa Repubulika. Ku mwanya wa Perezida wa Sena Dr. Kalinda François Xavier niwe wabegukanye ku majwi 25 y'abatoye mu basenateri 26 bagombaga gutora cyane ko n'undi mukandida bahataniraga kuri uyu mwanya. Ku mwanya wa Vice Perezida ushinzwe amategeko no kugenzura ibikorwa bya guverinoma hatuwe Senateri Sorina Nyirahabimana wagize amajwi 22-26 nawe akaba nta wundi mukandida bahataniraga kuri uyu mwanya. Senateri Mukabaramba Yvera yatoriwe kuba Vice Perezida ushinzwe imari n'abakozi agira amajwi 28-26 nawe akaba yari umukandida umwe rukumbi kuri uyu mwanya. Abasenateri barahiye kuri uyu munsi harimo 12 batowe hashingiwe ku nzego z'imitegekere y'igihugu, babiri batowe kugira ngo bahagarariye amashuri makuru na kaminuza, abandi babiri bakabahagarariye ihuriro ry'imitwe ya politiki yemewe mu Rwanda, n'abandi bane bashyizwe n'umukuru w'igihugu Perezida Paul Kagame. Sena y'u Rwanda igizwe n'abasenateri 26 barimo abagore 14 bangana na 53.9% n'abagabo 12 bangana na 46.1%. Ni ubwa mbere uyu mutwe ugaragayemo abagore benshi ugereranyije n'abagabo. Harimo kandi abasenateri 6 bazarangiza manda yabo mu mwaka 2025. Alan Nkotanyi Gashiramanga kuri B+ TV. Nashimiye nyakubahwa Perezida wa Repubulika nitwa P Nizeyimana. Mfashe uyu mwanya ngira ngo niyamamaze ku mwanya wa Perezida w'Inteko Ishinga Amategeko umutwe w'abadepite. Mfite icyiciro cya 3 cya kaminuza. Ndi umuyobozi w'ishyaka IDPR. Murambona rwose ndacyari umujene. Mfite imbaraga, mfite ubwenge, mfite n'ubushake bwo gukomeza gukorera igihugu. Nkorana neza n'abandi.
ariko by'umwihariko nkakorana neza n'abagore ndi hifoshi muri mana dusoje nyakwa president wa republika nigiye mu byinshi bijyanye n'imikoranire n'imikorere y'inteko ishinga amategeko bimpesha experience cyangwa se ubumenyi bwo kuba nayobora byari imaze kumenyerwa ko inteko iyoborwa n'umugore dore ko rwose yiganjemo abagore kuri 63% n'ibice 45% ariko harageze ko yayorwa n'umugabo w'umujene ukorana n'abagore tugakomeza tugahesha igihugu cyacu ishema ariko umuturage ku isonga nkaba nsaba bagenzi banjye amajwi kugira ngo bayampundagazeho dukomeze mu iterambere ndabashimiye nyakubahwa perezida wa Repubulika.